Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndongeye kubasuhuza, ni Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki ya 5 y'ukwezi kwa 4 muri 2021. Nkuko bisanzwe rero buri wa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva kuri 29 z'ukwezi kwa 3 kugeza ejo ku itariki ya 4 yo ku kwezi kwa 4. Reka rero dutangire mu nkuru nyamukuru zavuzwe muri iki cyumweru ngira ngo inkuru yagarutsweho nanone idashira ikomeza kuvugwaho ni nibura rya Kagame mu ruhando rwa politike, mu ruhando rwo kuguyobora igihugu, ariko ntabwo abasesenguzi n'abanyapolitike ntibari kubivugaho rumwe. Turareba uko byahagaze. Hanyuma ikindi cyavuzwe muri iki cyumweru kiturangije ni urubanza rwa Kabuga rwanze rukabingora abahizi, ndetse turavuga n'igitabo cy'umunyamakuru cy'umwanditsi w'umwongereza witwa Michaela Hong, yanditse igitabo cyerekana ububi bwa Kagame buhebuje. Ni iriya raporo y'Abafaransa bise raporo de Clerc, nayo ikomeje kuvugwaho byinshi. Muri politike rero harimo amakuru menshi turagenda tuyasesengura tubereka icyo ibinyamakuru byagiye biyavugaho n'icyo natwe tubitekerezaho aho bishobotse hose. Reka dutangire rero ku byerekeranye rero n'ibura rya Kagame. Ejo ku cyumweru umunyamakuru Jean Claude Murindahabi yatanze ikiganiro agiha Gilbert Mwenedata. Mu bibazo byinshi yamubajije rero harimo icyo ngicyo cy'uko Kagame atakiboneka cyane. Gilbert Mwenedata rero amusubiza muziko nako tumanze tuvuge ko icyo kintu kibura rya Kagame abantu bakomeje kukivugaho rwinshi, bavuga ko yabuze kandi kuko nibyo amaze igihe, abandi bati kuba yarabuze nuko yapfuye. Ariko Gilbert Mwenedata we muri icyo gisubizo yahaye Murindahabi yavuze ko ibura rya Kagame ubona nta gishya kirimo, kuko baravuga ati n'ubundi Kagame mu bisanzwe ntiyabonekaga, ni umuntu udasabana n'abaturage cyane. Ati yego covid noneho yarabihuye, atari ko nta gishya kirimo. We ikintu nafashemo nuko yavuze ati byantangaza kubona inama ya Commonwealth igiye kuzabera mu Rwanda nta kirabivugaho, kuko bari abantu yaravuze ati bafite inzego z'iperereza, yaravuze ati bafite za ambasade hano, n'umuryango ugizwe n'ibihugu birenga 50. Ati kubona byose bikemeza ko inama izabera i Kigali mu kwezi kwa 6. Ati ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo twavuga ko Kagame adahari. Ati ikindi nuko nkakuri yavuze kuri CNN, ntabwo CNN ati ni ikinyamakuru gishaka kugira ngo kitahatibara, ntigishobora kwemera ko cyatwikira kigakingira ikibaba Kagame kandi adahari. Umuntu yanavuga na biriya bya Charles Michel utegeka akanama k'ibihugu k'abaperezida b'ibihugu byunze ubumwe by'Uburayi, nawe wagiye i Kigali akabona nawe, mbese nuko yabonanye n'uriya Muherwe Lebedev no utegeka ufite ibintu byinshi, ufite n'ikinyamakuru cyitwa The Independent. Ibi byose rero uriya Gilbert Mwenedata aravuga ati ntabwo rero ibinyamakuru nk'ibyo ngibyo cyangwa ibihugu nk'ibyo ngibyo 50 na bingahe byose ntabwo bishobora gukingira ikibaba Kagame bazi neza ko yapfuye. Ni ikintu nagira ngo tuvuge cyane cyane ko ibyo bintu by'urupfu rwa Kagame ubu ngubu usanga abantu benshi babikurikira, ndetse abenshi bakanabyemeza. Twibutse ko Gilbert Mwenedata ari perezida w'ishyaka ryitwa Urunana rw'Abanyarwanda bagamije kwimakaza demokarasi, ariyo IPAD Rwanda, ndetse akaba n'umwe mu bakuriye biriya bintu byitwa Bridge Builders, ni ukuvuga kubaka ibiraro hagati n'ishyirahamwe rero ririmo amashyirahamwe atagira aho bogamiye hamwe n'amashyaka ya politike, bose ariko bashishikajwe no kubaka demokarasi mu Rwanda. Indi nkuru yavuzwe iki cyumweru turangije nuko urukiko rw'Urusigire rwasimbuye urukiko rwa Arusha, rukaba ubu ngubu rufite icyicaro Irahe aho ruranisha Felicien Kabuga. Ejo bundi ku itariki ya mu mpera z'ukwezi kwa 3 ni inkuru yabaye Kimomo ko urwo rukiko rwakuriyeho Kabuga icyaha cyo kuba yaratumije imihoro mu rwego rwo gutegura jenoside. Ngira ngo nakoze ikiganiro kirambuye, ariko igishya kirimo nuko umuryango wa Kabuga
ejo bundi kuwa kabiri ku itariki ya gatanu uriya muryango rero wandikiye ururiya rukiko ruvuga ko ushaka kugira ngo uriya mwavoka uburanira Felicien Kabuga witwa Artite. Uriya muryango rero uvuga uti uriya mwavoka Emmanuel Artite ntabwo yitaye ku nyungu za Kabuga yararwaye ajya mu bitaro ndetse baranamubaga, ariko uriya mwavoka agasa naho atabyitayeho ndetse ugasanga bitamushishikaje. Umuryango wa Kabuga rero mu ibaruwa yasinywe n'umuhungu wa Kabuga Donatien Ishimumuremyi baravuga bati none turagira ngo uriya Emmanuel Artite uriya rubanza ruvemo asimburwe na Maître Peter Robinson n'umunyamerika waburanye imanza nyinshi za Arusha. Bakavuga bati uwo mwavoka rero turagira ngo turamwiyamye, turagira ngo tumwikure, ariko urubanza abajije bakuriye urwo rukiko ubu ngubu ruraburanishiriza Kabuga irahe barabyanze. Ibyo rero nabyo ni amakimbirane, no kuvuga ko urubanza rwa Kabuga nubwo bagenda bakuraho ibimenyetso bimwe ikirego kisa naho kigenda gifodoka, ariko haracyarimo ingorane nyinshi cyane. Niyo mpamvu navuze nti urubanza rubaye ingorabahizi, kandi urebye imyaka rumaze nta n'ukuntu rutazaba ingorabahizi. Mu kinyamakuru umunyamakuru gihagarariwe na Tarcisse Semana nawe yaranditse ati kwibuka na raporo Vincent Duclercq, aravuga ati Ubufaransa u Rwanda na jenoside y'abatutsi 1994. Muri ibyo rero atangira avuga ati ministre ushinzwe ingabo w'Abafaransa yavuze ko biruhukije kubera ko batigeze bavuga ko abasirikare b'Abafaransa baba barijanditse muri buriya bwicanyi na jenoside yakorewe mu Rwanda. Ariko akavuga ati arongera akabisubiramo Semana uwo mu ministre w'ingabo w'Abafaransa aravuga ati ibintu ntabwo bizasobanuka. Iriya raporo yatumye gutwumva ibintu bimwe byabereye mu Rwanda, atari ko iriya raporo ntabwo yuzuye kuva batarafungura za archive, no kuvuga inyandiko z'Ababiligi kuko nabo bari mu Rwanda igihe batarafungura, inyandiko z'Abanyamerika kuko nabo muribuka ko bagizemo uruhare runini cyane igihe batarafungura, inyandiko za Uganda muribuka ko ingabo zose za Uganda arizo zashyigikiye FPR kugeza ifashe ubutegetsi. Akavuga ati igihe batarafungura inyandiko za Loni zose zikiri ibanga, ati ibyo bintu byose nibyo bizaza byuzuza iriya raporo. Ati iriya raporo yego ifite akamaro, ariko ntabwo ni akamaro k'igice, ntabwo yari yuzuzwa. Ni ukuvuga rero ko ibyo bihugu byose nibyemera nk'uko Ubufaransa bwabikoze bugafungura izo nyandiko zose, niho bazamenya iby'ukuri byavuye mu Rwanda. Ni ukuvuga rero ko ibyo bihugu bigomba gufungura izo nyandiko zose kugira ngo mbese koko bamenye ibyavuye muri uko ibintu byagenze mu Rwanda. Undi wagize icyo avuga kuri raporo ni Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana, yari ambassadeur mu Bufaransa rero kuva mu 1990 kugera mu 1994. Ambassadeur Ndagijimana rero yagize icyo avuga kuri raporo du Clercq, ariko arimo arashumangira nk'uko tubibona muri iki kinyamakuru The Rwandan, arimo arashumangira ko Ubufaransa butigeze bwijandika muri iriya jenoside nk'uko bakomeje gusa naho babibahatira. Nabyo ni ikindi, mbese iriya raporo murumva ko ikomeje kuvugisha abantu benshi. Indi nkuru yabaye kimomo rero ni isohoka ry'igitabo cy'umwongerezakazi witwa Michaela Hong, nk'uko mubona kuri iyi foto mu 2006. Ni ifoto bafashe ari Berlin, iri kuri Wikipedia. Uyu mwongerezakazi rero igitabo cye nacyo n'indi bombe, ni igisasu kigiye guturikana Kagame, kuko mu bintu avuga byose yerekana ko Kagame ari umwicanyi kabombo ndetse akabishakira ibimenyetso. Icyo gitabo rero reka turebe, icyo gitabo kitwa nk'uko mubona hano kitwa Don't Disturb. Ni nko kuvuga bati wisakuza witera isahaha. Noneho akavuga ko ari inkuru ya politike y'ubwicanyi ndetse nuko ibihugu bimwe bya Afurika bigenda bimera nabi. Iki gitabo rero ni cya Michaela Hong, nkuko nababwiye mu kanya naberetse ifoto ye, n'umwanditsi w'umwongerezakazi. Hari aho mbonye umuntu ashobora kukiramburaho gato. Igitabo cya Michaela Hong rero nkuko nababwiye ni igitabo cy'umutumba, gifite
hafi amapaje 515 ariko nakinyuzemo mu ncamake kuko sindarangiza kugisoma, ariko nasomye igika cyacyo cya 18 kuko igika cyacyo cya 18 nacyo cyitwa ngo don't disturb. Don't disturb ni ukuvuga bati nkuko nabivuze bati wisakuza, wivuga, ne pas déranger mu gifaransa, ni ukuvuga ngo mbese witera akavuyo cyangwa se wikwanduranya ibintu nk'ibyo. Ibyo bintu byo kuvuga bati wisakuza, witera akavuyo, nashatse kumenya impamvu icyo gika ari cyo yahaye inyito y'igitabo. Nagiye rero mbona aho Mikhail ngo yibaza aravuga ati impamvu kuvuga ibintu byo mu Rwanda bisa naho ari ugusakuza, ari ugutera akavuyo. Aravuga ati bishoboka bite ko abantu benshi batanze ubuhamya ku bwicanyi bwa Kagame, ariko ugasanga abanyamakuru basa naho batakibyitayeho. Ati hari ubuhamya rwose bw'abantu bakoranye na Kagame benshi babutanga n'ubu baracyabutanga, ati ariko nta kinyamakuru kibyitaho. Ati ibyo bintu rero ni ibintu biteye ubwoba ku buryo ati nge byanteye ubwoba kubona nta muntu kibyitaho. Arakomeza akavuga ati amakuru arahari kandi aratangwa, ati ariko nyine bagiye batayitaho. Ati niyo mpamvu mbona ari ikibazo gikomeye cyane. Hari aho avuga ati nimugire ngo iyo nyito nayikuyeho, aho ngo yayikuye kuko bamaze kwica Colonel Patrick Karegeya muri Afurika y'Epfo, ngo ku cyumba cye bamanitseho ka kantu k'inyuma bashyiraho ngo ne pas déranger. Ni ukuvuga bati muri iki cyumba umuntu urimo arasinziriye nyabuna ntimumukangure, nimutera akaduruvayo, nimukomange ku rugi rw'adakanguka. Niho rero arabigereranya akavuga ati no mu Rwanda niko bimeze. Ni ukuvuga bati ibintu biragenda neza nyabuna ntihagire umuntu uza kubyivangamo kugira ngo mudakanga rutendere. Aravuga ati ibyo byose byatumye abanyamerika n'ibindi bihangange ku isi bifata Paul Kagame wo mu Rwanda na Meles Zenawi wo muri Ethiopia nk'abantu nyine abategetsi ngo bategeka neza. Aravuga ati kandi n'amahanga arabyerekana, Kagame yashoboye kubonamo abantu bameze nk'ibikoresho. Avuga uriya mu Mwongereza witwa Andrew Mitchell uriya munyamakuru Mikhail aravuga ati yarambwiye ngo Kagame ni umuntu w'umutegetsi, ngo usanga yanga akaduruvayo ngo agashyiramo umuryango kugira ngo ibintu bisubire mu buryo. Ati niyo mpamvu mwemera. Ati Kagame rero ni umuntu ugomba gutegeka ubuziraherezo. Andrew Mitchell muzi ko yigeze no kuba minisitiri ushinzwe ububanyi n'amahanga, ndetse ubu ngubu agomba kuba ari senateri cyangwa intumwa y'u Rwanda mu Bwongereza. Ni umuntu rero ukomeye kuri Kagame cyane. Uyu Mikhail aravuga ati nabonye RCT de Londres. RCT ni ahantu hose aba amabanki yose akomeye y'isi. Muzi ko Ubwongereza burya Londres mu Bwongereza niho hari icyiciro cy'amabanki yose y'isi akomeye. Ayubatse ahantu rero hitwa RCT kugira ngo hagere nyine nta muntu hagera kuko nta hantu harinzwe cyane. Ariko uyu mudamu aravuga ati nagiyeyo, hari habayeyo inama. Ati byarantangaje kubona icyo gihe abantu batanze ubutangabuhamya, abantu batanze ibiganiro mbwirwaruhame, harimo wavuze ngo u Rwanda ngo ni kimwe mu bihugu byo mu isi bitarangwamo ruswa. Ati byarantangaje cyane. Ati ibyo kandi narongeye mbyumva nanone mu nama nagiyemo Oslo. Ati naho nasanze y'umunyarwanda arimo avuga ngo u Rwanda nta ruswa ibayo. Ati ariko natekereza ko umuntu witwa yaravuze ati urugero rumwe natanga rwerekana ko mu Rwanda hari za ruswa. Ati ni biriya bintu biba muri Kongo. Ati ibyo bintu biba muri Kongo babyiba kubera ruswa. Ati baragenda bagatanga ruswa bakayitanga mu Rwanda mu madwane bakazaka bakabicuruza ndetse ibindi bakabijyana mu mahanga. Ati ikibyemeza nuko avuga uriya mugabo witwa Gustave Makonene burya ngo nicyo yazize. Yaragiye akora nkete ngo asanga abantu batanze ruswa binjiza amabuye y'agaciro menshi cyane. Noneho ngo babonye dosiye yayimenye kandi yakoraga muri Transparency International iriya nyine irwanya ruswa mu Rwanda, bahita bamukubita isasu bamutsindayo ntabwo yigeze agaruka. Aravuga ati bishoboka bite ko mu Rwanda bavuga ngo nta ruswa ihari iyo utekereje ko iriya sosiyete Crystal Ventures ari sosiyete yikubiye ubukungu bwose bw'igihugu, ikoresha ruswa kugira ngo hatagira umuntu yitera hejuru. Iyo ushatse kuvuga iguha amafaranga ugaceceka nta kundi. Yaravuze ati kuvuga ko mu Rwanda nta ruswa ihari ni ukwibeshya cyane. Aravuga ati ariko ibyo byose nyine yavuze uriya Andrew Mitchell muri icyo gitabo cye. Aravuga ati rega u Rwanda amafaranga menshi rwayamariye hanze
rugura abantu baza gusa naho boza isura yarwo aravuga ati biratangaza kubona nka fondasiyo ya Bill Clinton yazanye amafaranga ngo yo kubaka na Kongo yo gushora mu kuvura malariya. Akavuga ati si we wenyine, ati Tony Blair nawe afite ukuntu ahemba abakozi ngo bakorera presidence mu byerekeranye na politike, ariko muzi ko Tony Blair ari umwe mu bantu b'abajyanama ba Kagame mu cyo bita presidential advisory board. Burya Kagame afite ikintu cy'igikundi cy'abanyamahanga bageze ku 10 bakomeye ku isi b'abajyanama, ariko urumva nawe hanze hano nta cubucu usanga wa mugabo bahembwa amafaranga y'akayabo, kandi n'amafaranga y'u Rwanda umuntu akibaza niba koko u Rwanda abantu nk'abo bakeneye. Yavuze n'undi mugabo witwa ngo Jeffrey Sachs ngo ni impuguke mu by'ubukungu uzwi ni ku isi hose, ibintu akora barabyemera, ariko ngo yaravuze ati ku Rwanda nirwo nzagira icyicaro cyanjye, niho hari ibintu byo gukora, niho mbese ashaka kurufata nkaho rwaba icyitegererezo mu bintu by'iterambere. Yarongera aravuga ati mu Rwanda nanone fondation Bill Gates na Melinda Gates nyine, ati mwakeka ko batanze amafaranga menshi mu Rwanda bayashora mu buhinzi. Ati ntabwo ari abo gusa, ati umuherwe w'isi yose witwa Howard Buffett nawe yatanze miliyoni 500 z'amadolari ayashora mu Rwanda mu byerekeranye n'ubuhinzi. Muzi ko afite ibintu by'ubuhinzi inashu. Arongera akavuga witwa umuprofesori ukomeye cyane witwa Paul Farmer ngo ni umuprofesori wo muri Harvard Medical School, ni ukuvuga ishuri igice cya University ya Harvard cyerekeranye n'ubuganga. Nawe ngo yaje gutura mu Rwanda, aravuga ati nabonye u Rwanda aricyo gihugu gitekanye gifite amahoro kandi gifite icyerekezo, nk'uko bavuga ngo Kagame ngo afite icyerekezo, ngo ni visionnaire, ngo afite icyerekezo. We rero yaravuze ati reka nzane umuryango wanjye uzi gutura mu Rwanda, ati niho nyine hasigaye amahoro n'iterambere. Aravuga rero ati ibyo bintu byose ntimugire ngo babikora ku busa, babikora kubera ko nyine u Rwanda rwabishyizemo ingufu nyinshi, rutanga amafaranga menshi kugira ngo bashobore koza isura yarwo cyane cyane, ndetse na Kagame abishyiramo n'imbaraga. Akavuga ati ariko ubwo urumva mu bindi bice byo hasi avuga ubwicanyi bwa Kagame, ariko akavuga n'impamvu ubwo bwicanyi butavugwa n'ibyo byose. Mwumva n'igice kimwe nasomye n'igice cya 18, igitabo gifite ibika 21. Aravuga rero ati ngibyo iyo umunyamakuru agiye mu Rwanda bakora ku buryo aza nyine yakoze article nziza cyane avuga ko mu Rwanda ari umujyi mwiza ufite isuku. Ati kandi koko nibyo, ati nigeze kuva mu hoteli nsohotse, ati nshaka gusitara ku muntu w'umukecuru nasanze arimo akubura umuhanda yambaye akantu kajire k'umuhondo, atari ko usanga arakondakonda. Ati niyo mpamvu nari ngiye no kumwitura, arakondakonda nta mbaraga afite ariko akubura umuhanda. Ati bakavuga ngo umuhanda ni mwiza, atari kumva ko ari mwiza. Ati ikindi cyantangaje, ati nigeze kubwira umunyamakuru ndamubaza umuntu nako gukora mu Rwanda, ngo aramubaza ati se mu Rwanda kumbona ku muhanda hari abasirikari, ngo abasirikare bambaye ibintu by'ibikara bya uniforme by'ibikara, bafite za mbunda zimwe za mbunda z'intambara ariko ngo zigezweho cyane. Noneho ngo yararebye asanga buri metero 10 ku mihanda yose, ku mihanda migari yo muri Kigali, buri metero 10 abasirikare ngo bahari. Noneho ngo uriya Mikaro ngo abaza mugenzi we ati kose bishoboka bite ko mu gihugu cy'amahoro hari abasirikare hano buri metero 10 abantu bambaye ibintu biriya byambaro by'ibikara bafite n'imbunda wagira ngo bagiye kurasa. Ati nukubera icyo ngo ndaramubwira ngo yango buriya mu Rwanda ngo niyo mpamvu nyine ari igihugu cy'amahoro, ngo ubu ngubu ni ukuvuga ko abaturage mu byo bashaka ngo buriya mbese ngo babyerekana ko bafite umutekano, ngo ngibyo nguko nyine. Ndetse aranavuga ati kugira ngo mbereke ko ibyo bintu byo mu Rwanda abantu b'abanyaburayi mbese ibyo yita l'Occident, ati Gerard Prunier yigeze kwandika avuga ngo ibintu byo mu Rwanda abantu b'abanyaburayi n'abanyamerika amaso barayafunze ku buryo bafata Kagame ngo nk'umuntu uteraniyemo Franklin Roosevelt, uteraniyemo General Eisenhower, ngo agateraniramo na General Patton. Abo ni abantu bose b'indashyikirwa. General Patton ni umuntu warwanya hano ngira ngo yatsinze abadage hari, Eisenhower murabibuka ko yarwanye muri Mediterane hariya no muri Pacifique. Franklin Roosevelt agomba kuba umuzi ko ari umuntu ukomeye wategetse Amerika. Murumva nako n'umwongereza. Ati abo bantu bose ngo bataraniye mu kintu kimwe bangana na Kagame. Ati abantu niko basigaye babyibwira, ati abantu amaso barayafunze. Urumva rero ko bamugani ko ari ibintu bikomeye cyane. Inyuza uriya Mikaro aravuga ati
ibyo bintu bavuga ko Kigali ari nziza, ati narabajije usanga umuntu wese usabiriza cyangwa ukennye baramuhambira bakamujyana muri bya bigo by'inzererezi bakagendaga, urumva nyine inzara aba yamwishe aragenda none iyo ngiyo yapfa yakira, ibyo ntabwo ari ibyabo, icyangombwa ni uko umujyi aba ari muzima. Icyo gitabo rero kigomba kuba kirimo, imbabwiye ko icyari gika cya 18 nasomye, ibindi bikano byo bigomba kuba ari bikaze cyane. Niyo mpamvu mbashishikariza kugisoma kugira ngo muziyumvire namwe icyo gitabo gihatse. Mu gika cya politike, indi nkuru dusanga mu binyamakuru ni dusanga mu mvaho yanditswe na Kayitare Jean Paul tariki ya 3 y'ukwezi kwa 4 mu 2021. Ifite umutwe ugira uti Depite Kamanzi yasabye urubyiruko guhangana n'abahakana jenoside. Noneho bakavuga ngo ku ifoto ye murabona ko banditseho ngo Depite Kamanzi uhagarariye urubyiruko mu nteko ishinga amategeko arasaba urubyiruko kwirinda abarushuka. Depite Kamanzi ngo arasaba urubyiruko kwirinda abarushuka, ariko bagombye kuba badasuzugura urubyiruko rw'u Rwanda. Urubyiruko rw'u Rwanda ntabwo rutekereza ku buryo bagomba kurushuka. Abantu b'urubyiruko rw'u Rwanda n'abantu bajijutse. Uyu mudepite rero uhagarariye urubyiruko ngira ngo ntabwo azi ibyo aravuga. Ntabwo urubyiruko warushuka, urubyiruko n'abantu amagana n'amagana ibihumbi miliyoni 2-3 z'urubyiruko ze wazishuka gute? Niba bazishuka nuko nta rubyiruko rurimo, ahubwo bagombye kumukura ku mwanya we kuko arimo arasuzugura urubyiruko. Kuba depite ntabwo bimuha kuvuga ko urubyiruko rwose rwashukika. Indi nkuru tubona muri politike nuko kiriya kigo Human Rights Watch cyatangaje raporo inenga ubutegetsi bw'u Rwanda bwa FPR ko bwahinduye YouTube igisasu cya kirimbuzi. Ubwo rero Human Rights Watch iravuga iti iranenga nyine ubwo butegetsi ko bwahinduye igisasu kirimbuzi. Murabona ko baravuga bati Human Rights Watch ivuga ko mu gihe kingana n'umwaka gishize abategetsi mu Rwanda bateye ubwoba, bafunze cyangwa se bakurikiranye nibura abantu 8 bitangaje inenga leta kuri YouTube. Ngo n'umusizi washyize imvugo ye kuri YouTube yaburiwe irengero. Murabona ko harimo Cyuma Hassan, harimo Toneste Nsengimana, harimo Aimable Karasira, harimo Amusizi Bahati, harimo na Idamange. Aba bose rero Human Rights Watch iravuga iti ni abantu bashyira inkuru zabo kuri YouTube, ariko murabona nyine icyo bazize ni abantu mbese ubutegetsi bwibasiye. Indi nkuru yanditswe n'ikinyamakuru Veritas ni yavugaga ko haravugwa ubwicanyi bw'ikivunge bw'abagororwa muri gereza ya Mpanga. Ibi rero nabyo byateye ubwoba cyane ku buryo iyo mpuruza yavugaga ko imodoka z'abatundaga ku bwinshi. Abantu rero barimo barakeka ko kubera ibi bya Covid bashobora kuyitwaza bakagenda bica abantu, kuko muri iyo mpuruza bavuga ko bahitagamo abize n'abandi bose abo bita opinion leaders, nibo rero ngo bahitagamo bakabatsinsura bakavuga ko Covid yabishe. Iyo mpuruza nayo iki kinyamakuru Veritas cyo ku itariki ya 2 cyarayitangaje. Muri Veritas ku itariki ya 2 turasomamo ko politike Rwanda, abanyamerika bemeza ko leta ya FPR inkotanyi yaranzwe n'ibikorwa by'ubwicanyi no kunyereza abantu mu mwaka wa 2020. Iyi rero ni raporo y'abanyamerika nyine y'2020 yerekeranye uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ivuga ko nyine leta y'u Rwanda yanyereje abantu ku bwinshi muri uriya mwaka wose w'2020. Mu makuru anyuranye nuko tubona ko Karasira Aimable yasohoye indirimbo yaririmbiye Idamange Yvonne. Iyo ndirimbo rero muzajye kuri YouTube irahari, aho Karasira aririmba Idamange nk'intwari. Indi nkuru dusanga mu kinyamakuru Virunga nuko umupolisi ngo Irurindo umuturage yarashwe na polisi arapfa, uburyo yarashwemo buracyari urujijo. Ibyo byabaye ngo ku mugoroba w'itariki ya 27 z'ukwezi kwa 3 muri 2021. Ikaba rero ari inkuru yo muri iki kinyamakuru Umuryango. Ikinyamakuru Umuryango nicyo cyanditse iyi nkuru.
cyanditse ku itariki ya 29. Ikinyamakuru Bwiza cyo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane kiragira kiti Apotre Mutabazi avuga ko Dr Kayumba n'ishyaka yashinze ari opposition ifatika. Uwo ni Apotre Mutabazi. Uyu nguyu aravuga rero ko muzi ko Kayumba Christopher yashinze ishyaka ariko ubu ngubu akamumereye nabi, yamaje kurishinga. Aravuga ngo hari umukobwa yafashe ku ngufu, ngo ndetse abakorana nabo ngo hari umwe bafunze ngo bavuga ngo yiyitiriye kuba umugenzuzi ngo Rwanda Revenue, mbese bamumereye nabi cyane ku buryo ubu ngubu ntawe uzi n'ibiryo shyaka iryo shyaka rye ryitwa Rwanda's Platform for Democracy. Ni ukuvuga rero ko iri shyaka risa naho bashaka kuriburizamo, kuko Dr Christopher mu makuru ya nyuma bavuze ko ribu b'abantu bameze nka Kagame yabashumurije, baragiye rero iwe ngo barahasaka bahatera hejuru, ndetse n'uwo mukobwa ngo witwa Mutoni baramwerekanye avuga ko yamufashe ku ngufu, ariko ngo yamufashe mu 2017 murumva ko hashize imyaka 4, ariko yapfuye gushyiraho rero shyaka nyine Rwanda's Platform for Democracy. Bati ibiyego rero birabyuka, niko babigenza iteka. Muribuka ko uri ambassadeur wari muri Nations Unies nawe yapfuye kutumvikana nabo, bahita bamugerekaho ibyo bintu byo gufata abakobwa. Mwumva ko ni bibeshyo bimaze gutera icyo niki. Uriya Apotre rero Mutabazi Kabarera Maurice aravuga ati nyamara ishyaka rya Kayumba ni ishyaka nyaryo rifite ifatizo. Ko Kayumba, Dr Kayumba Christopher ni professeur université, ariko muzi ko yaramaze hafi umwaka cyangwa imyaka 2 muri gereza ya Mageragere, bamuziza n'ubundi ko atumvikanaga nabo, avuga ati polisi ikora amakosa, avuga yanenga n'ubucamanza. Ibyo rero baravuze bati ntabwo uzaducika. Ndibuka ko nigeze kubashyiraho za tweet yajyaga atera amagambo n'abapolisi, ariko bagezeho nyine burya wa mugani nta ubona n'ingoma, babira bamushyize mu munyururu. Rero yarangije ikifungo cye, none yashinze ishyaka bati vuga uvuye aha wafashe abakobwa ku ngufu. Iki gika cya politike ntabwo narangiza ntavuze iyamamaza ryakozwe na RIB vuba ngaha rivuga ko kwigiye cyo kwibuka kigiye kwegereza ko abaturage bose bagomba gutanga amakuru. No kuvuga rero ko nkuko bisanzwe muri biriya byo kwibuka, burya mu kwibuka hapfa abantu benshi cyane. Hari icyegeranyo cyabayeho mu mwaka ushize wa 2020, mu gihe cyo kwibuka hafunzwe abantu barenga 1000. Ni ukuvuga rero ko ubu ngubu RIB yavuze, yewe yabivuze yihanukiriye, ivuga iti iyo publicité yabo, iryo yamamaza ryabo, baravuze bati murebe nimero zacu, mutanga amakuru. Wagira ngo barimo barategura abaturage umugambi warangije kubunoza wo kongera kugira ngo bafate abantu, kuko buriya usanga basa naho baba barababonye bakavuga bati uyu mwaka tuzafata uyu n'uyu. Kubafata kandi ntabwo bikomeye, uragenda urumva mu giturage abo bantu baba barahiswemo, aragenda akavuga ati atuzi ko nahuye n'akanaka yandebye nabi, atuzi ko nasanze kwa kanaka barimo bari mu mupira kuri televiziyo kandi turi mu cyunamo bagafata, atuzi ko nasanze kwa kanaka barimo baganira banyumva bagaceceka, atari ko bavugaga ko abatutsi bakoreye jenoside bazongera bakicwa. Mu mashuri aho byagiye bigeramo bikabagahoma munwa, muribuka ko bagenda bakavuga ngo basanze ngo muri toilette handitsemo ngo abatutsi bazongera gupfa. Icyo gihe bagafata umurundo w'abanyeshuri bakabirukana, abandi bakabafunga. Byagiye bibaho umwaka ushize. Yewe ibintu iyo iriya publicité ya RIB byanyeretse ko RIB ari igikoresho cya politike koko. No kuvuga mbese ko barimo bashaka urundi rwiyenzuro kugira ngo bafunga abantu babamarire mu munyururu nkuko byagenze mu myaka yashize. Urumva rero ko buri mwaka baba bakoze gahunda yo kuvuga bati abangaba tuzabatsinsura n'uyu mu misozi yose y'u Rwanda. Murumva ni benshi, mabwiye ko bushize hari amakuru dufite ko bageze ku mubare w'1000. Ubu ngubu rero bazarenzaho, kuko buri mwaka bagenda batsinsura kandi bareba abantu bagikomeye, abantu bashobora kuvuga bakajijura abandi baturage, abantu bashobora mbese abantu bose bashobora kuvuga bati batubangamira bibaye ngombwa baragenda. Ubu ngubu ni igihe kirageze cyo kugira ngo babikize. Urakoze Gaspard kuri ayo makuru yo muri politike umaze kudusesengurira. Reka rero nkomereze ku mibereho y'abaturage, ndahera mu buvuzi, aho Ferdinand Maniraguha mu kinyamakuru Igihe avuga ko ngo Kagame yavuze ko Afurika ikwiriye gushyira imbaraga hamwe ikubaka
ngo ubushobozi buzatuma ibikoresho byerekeranye n'ubuvuzi ngo bibonerwa muri Afurika. Ahangaha rero nkaba nibaza ukuntu Kagame yavuga ko ibyo ngibyo kandi azi ko no mu Rwanda ubwabyo ubuvuzi butameze neza. Nsengiyumva Emi mu kinyamakuru Igihe ati John Kabera umuvugizi wa polisi ngo akomeje gutera ubwoba abanyarwanda mu bijyanye no kwirinda covid, avuga ko kuzarenga ku mabwiriza ngo azabona ibihano bikakaye. Naho ivuriro rya Kibara mu murenge wa Mutenderi mu karere ka Ngoma ngo ryambuye abakozi baryo, maze umucungamutungo wafatira imfunguzo z'ububiko bw'imiti. Ibi rero ko iyo bigeze ahangaha biba bikomeye, ariko ubu ni abaturage bahaba barera. Tukaba tubisoma mu nkuru yatamyemo Hakizimana mu kinyamakuru Igihe. Naho Akayezu Jean de Dieu mu kinyamakuru Igihe wati mu murenge wa Kinihira mu karere ka Rulindo umupolisi yarashe umuturage warenze ku mabwiriza ya covid. Numva aho ibintu bigeze, kurasa umuntu ku manywa y'ihangu byabaye umuco mu Rwanda. Naho kuri tariki ya 2 z'uku kwezi ngo u Rwanda rwatangiye gutanga doze ya 2 y'urukingo rwa covid, rwamaze gukingirwa bwa mbere bageze ku 341. Ubwo rero nuvuga ko aba 341 aribo bitabwaho, naho ubwo abandi bazategereza, nk'uko bavuga ko ngo basabye inkingo, bategera inkingo zava mu Burayi mu rwego rw'imfashanyo. Naho Remy Dusingizimana mu kinyamakuru Umuryango we aratugezaho imibare mishya y'abanduye covid. Abanduye covid akaba ari 22,137, abakize bose ngo ni 20,398, abakirwaye ngo ni 1,459, n'abapfuye bose ngo ni 310, hanyuma abarembeye mu bitaro akaba ari 6. Mu bijyanye n'uburezi, imbarutso ya Demokarasi TV mu kiganiro na Prophète Moïse Baraka iti urubyiruko rw'u Rwanda rupfunyigirwa amazi mu burezi, kuko uburezi nta reme riharangwa. Ngo ireme ry'uburezi rizashingira ku burezi bungana kuri bose, ngo kuko abakize bohereza abana mu mahanga cyangwa se mu mashuri ahenze y'i Kigali, naho abandi mu Rwanda ngo bakajya muri za 9 na 12. Tamim Hakizimana mu kinyamakuru Igihe waratangaza ko abanyeshuri biga muri groupe scolaire Kabusunzu mu murenge wa Nyakabanda akarere ka Nyarugenge ngo batarya saa sita, abanyeshuri batarya saa sita kuko batishyuye, ariko baje gushaka ibiryo hanze y'ikigo bagahanwa. Ibi rero ntibyumvikana ukuntu umuntu yaba afite uburyo bwo gushaka ibiryo hanze bakabimubuza ngo nagure ku gahato ibiri mu kigo, byerekana ko hari ababifitemo inyungu. Naho Akayezu Jean de Dieu mu kinyamakuru Igihe ati Minisiteri y'Uburezi yatangaje ko ngo abanyeshuri 18% ngo ntibasubiye mu mashuri kubera ubukene. Naho mu makuru anyuranye, Iradukunda Serge mu kinyamakuru Igihe ati Senateri Nkusi Juvenal yabajije Minisitiri w'ibikorwa remezo Gatete Claver impamvu kwishyura ingurane ku mitungo y'abaturage basenyewe ibyabo kubera inyungu rusange bitinda kubona ingurane ku mitungo yabo. Ibi bikaba n'ikinyamakuru mvaho cyarabigarutseho. Mu gihe rero akarere ka Musanze kamerewe nabi n'inzara n'ubukene, abaturage nabo bamerewe nabi n'abapolisi na daso ku kibazo cy'isuku, nk'uko tubigezwaho na Akayezu Jean de Dieu mu kinyamakuru Igihe. Naho urubyiruko rwo mu karere ka Nyamagabe rukomoka mu miryango ikennye ngo rwafashijwe kwiga imyuga, nyuma ruhabwa ibikoresho bizarufasha kwihangira imirimo. Ibi rero akaba ari ubuhenda abana, kuko ntabwo umuntu aguha imashini cyangwa se guha ibikoresho byo mu gikoni ngo genda wihangira imirimo nta gishoro. Murumva ko ibi ari ubuhenda abana. Ibi tukaba tugezwaho na Prudence Kwizera mu kinyamakuru Igihe. Naho imvaho yo iratangaza ko abageze mu zabukuru bo mu murenge wa Muhanda mu karere ka Ngororero ngo bahawe matora, hanyuma ngo babishimira Kagame.
ibi rero nanone byakaba ari ubuhenda abana kuko utwo tumatora babahaye ni duto cyane ku buryo turyamyeho nyine asa nk'aho aryamyeho hasi. Hanyuma rero ibi bikaba n'umuco w'ubuhake kuvuga ngo bashimira Kagame. Ikinyamakuru Umuseke cyo kiti abagore barenze 100 bafasha abandi guhindura imyumvire mu buhinzi bahawe telefone zigezweho. Ibi nabyo ni ubuhenda abana kuko abo bantu bakora badahembwa. Izo telefone nazo kujya kuzishirishamo umuriro n'amafaranga nacyo ni ikibazo. Muhonzire Sylvie mu kinyamakuru Igihe ati mu Rwanda nk'uko bitangazwa na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ngo abaturage 18.7% ntibihagije mu biribwa, naho 38.6% ngo barangwaho ingaruka z'imirire mibi. Dr Ntawukuri ryayo mu kinyamakuru Intego ati ubwiyongere bw'abaturage kimwe n'imibereho yabo ngo bizatuma abanyarwanda benshi baguma mu bukene mu igihe kirekire. Ibi rero bimeze nka vision y'u Rwanda ivuga ko abaturage bazagenda bamererwa neza ariko nyamara bikaba ahubwo bikagenda barushaho gukena. Bwiza iti ikibazo cy'ibura ry'amazi mu mujyi wa Kamembe mu karere ka Rusizi ngo kimaze amezi 4 yose, ngo hari n'uduce twa Rusizi tumaze umwaka wose dufite ikibazo cy'amazi. Ngaro aya makuru nari nabasomeye mu binyamakuru ajyanye n'imibereho. Reka rero nkomeze n'amakuru ajyanye n'ubukungu. Remy Nsabimana kuri Twitter ye aribaza aho amafaranga yinjira mu Rwanda aho ajya, akanibaza aho Kagame yakuye ubutunzi bwe burenze kamere, dore ko bavuga ko ngo afite umutungo ugeze kuri miliyoni 500 z'amadolari, ni ukuvuga miliyari 500 z'amafaranga y'u Rwanda. Naho Nibizi Bonaventure muri utegeka banki yitwa I&M mu kinyamakuru Igihe aravuga ko ngo COVID-19 yashyize ubukungu bwo mu Rwanda aho umwanzi ashaka. Ibi rero akaba abivuze nyamara bivuga ko nk'uko Ferdinand Maniraguha mu kinyamakuru Igihe bitugezaho ko ngo inyungu zazigama y'abasirikare, ni ukuvuga banki y'abasirikare, ngo yageze kuri miliyari 13 na miliyoni 700 mu mwaka w'2020, igihe abaturage muri rusange bakennye bicwa n'inzara. Banki y'abasirikare bo mwumva ko yungutse akayabo. Ikindi kandi nuko Hakizimana Jean Paul mu kinyamakuru Igihe atubwira ko ngo banki ya Kigali ngo yungutse miliyari 38 na miliyoni 400. Amabanki rero niyo arimo kunguka mu gihe abaturage bicwa n'inzara n'umukeno. Naho Hakizimana Jean Paul mu kinyamakuru Igihe ati ukudindira gukomeye mu mushinga wa miliyoni 120 z'amadolari, ni ukuvuga miliyari 120, ngo wari witezweho mu kuhira hegitari 7,000 mu karere ka Kirehe. Biragaragaza gusesagura umutungo wa leta. Nimwumve miliyari 120 z'amanyarwanda yasesaguwe mu mushinga wadindiye ntacyo wagezeho. Tuyishimire Remo mu kinyamakuru Igihe ati koperative ya Rariko igizwe n'abize muri Israel ngo imaze amezi 8 itishyurwa mu isoko yahawe n'ikigo gishinzwe ubuhinzi cyitwa RAB. Rero akaba ari akarengane. Naho Georgine Tumukunde mu kinyamakuru Imvaho ati banki ya Kigali yungutse nyine miliyari 38 nk'uko nabivuze mu kanya. Naho Bwiza iti gahunda yo guteza imbere inganda mu Rwanda ngo izinjiza miliyari 1,000 y'amafaranga y'u Rwanda nk'uko byatangajwe na Minisitiri w'Intebe Dr Ngirente Edouard. Ibi rero nabyo ni bizaba nka ya vision 2020
itagize ikigeraho, n'ibi ngibi aya mafaranga buriya azapfa ubusa nk'uko imishinga yindi isanzwe idindira igahombya leta igahombya n'abaturage. Reka ntangirize kuri iyi nkuru y'uko ukwezi ivuga ko leta ngo yagaruje miliyari 5 z'amafaranga y'u Rwanda z'abayihombeje, ngo ariko asigaye akaba ariyo menshi cyane, ko tubizi ko umugenzuzi w'imari ya leta yavuze ko igihugu cyahombye za miliyari na za miliyari, ayo rero miliyari 5 akaba ari ubusa. Reka ndangirize rero ku nkuru zijyanye n'ubucamanza, ngahera ku kinyamakuru Intyoza gitangaza ko urukiko rwashinje ku buryo butaziguye Rusesabagina kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba n'ubwicanyi ndetse ngo n'icyaha cyo gushimuta. Ibi rero akaba karamushinje adahari. Kigali Today mu nkuru ya Emmanuel Gasana Sebasaza iti ubushinjacyaha buratangaza ko Rusesabagina yasabye imbabazi kubera ibikorwa by'iterabwoba bya MRCD na FRN. Ibi ngi rero ngo bikaba barabyemereye ubushinjacyaha igihe yagizwaga mu Rwanda. Ibi rero bikaba ari tekinika n'iterabwoba bakoze kugira ngo abyemere. Imvaho yo iratangaza ko ku kagambane k'u Rwanda n'urwego rushinzwe imirimo y'insigarira y'urukiko rwa Arusha rwashyiriweho u Rwanda, Colonel Theoneste Bagosora, ngo yangiwe gufungurwa ngo adashoje imyaka bamukatiye 35. Ibi rero akaba ari akarengane n'ubugambanyi. Bwiza ndetse n'ikinyamakuru Umuryango biti urubanza rwa Jean Claude Iyamuremye ngo ruzasomwa nyuma y'amezi 3, ngo kubera ko uburemere bw'ibyaregwa ndetse kuko aregwa ngo ibyaha bya jenoside, ngo urubanza rwe rukaba rufite ngo amapaje ageze ku 1000. Twibutse ko uyu Iyamuremye ya jenoside yakozwe muri 1994 yari afite imyaka 18 gusa, akaba yarakuwe mu Buholandi ajyanwa mu Rwanda. We rero akavuga ko icyo gihe yari mutoya, ariko kandi ko ngo atashobora no kwica abatutsi, kandi nyina yari umututsikazi yari kumwe nawe, ko ntaho yigeze ajya. Ibi rero bari kubamucire mu bushinjacyaha yamusabiye gufungwa burundu. Bwiza yo iratangaza ko Madame Damange ngo we yifuza kuburana arebana n'abamurega ndetse kandi bikanabera mu ruhame. Naho Martin Munezero mu kinyamakuru Umuryango ati Professeur Dr Kayumba ngo yongeye guhamagarwa na RIB ku cyaha cyo gufata ku ngufu umukobwa ashinzwa. Martin Munezero kandi agakomeza agira ati Ministre Businge Johnson ngo yasabye Dr Kayumba kureka kwibasira umukobwa witwa Fiona Ntarindwa umurega gushaka kumusambanya ku ngufu. Ikinyamakuru Inyenyeri News mu nkuru ya Samuel Kamanzi kiti rurageretse hagati ya Dr Kayumba n'umukobwa wamureze ihohoterwa. Tuzemera nde? Naho Gaspard Musabyimana kuri radio Inkingi ati Kabuga yakuriweho icyaha cyo gutumiza imihoro nk'ikimenyetso cy'itegurwa rya jenoside. Ibi rero ati ibi ngibi ni byo kwibazwaho. Naho Rugari iti nidufate mu mutwe amazina y'abayobozi ba RIB ngo kuko bazabazwa ko byagenze ku nzirakarengane zirimo Kizito, Bahati, Twagirimana Boniface, Rusesabagina, Idamange n'abandi. Reka ndangirize ku inkuru ivuga ko imfungwa zo muri gereza ya Mpanga mu karere ka Nyanza ngo zimerewe nabi cyane, kuko ngo zitwarwa nijoro n'imodoka za ambulance ngo bakaburirwa irengero. Ngayo rero amakuru n'abasomeye mu bijyanye n'ubucamanza, imibereho y'abaturage ndetse n'ubukungu ku amakuru yasohotse ku Rwanda mu cyumweru gishize. Murakoze Gaspard.